Papa, ça va. Munzu muri iki koko umuntu w'umugabo niko umugeni wo bararongorwa ntiyarama umubyeyi arabyara ntajya kukiriri buhura dora agira cyo mu gitondo ariko uri munzu niko uba amahirwe naza azaza aherekejwe n'ayandi hanyuma ze nagera kwa papa savaza komanje ati rero ati ba chance naje soka papa sava wakiri cyangwa uzamera nka Zakayo niwe Yesu ngo yabwiye ngo ndarari wawe ubu ni icyo utegereje ese habaye iki numvuza nyamagambo nyamagambo urabona amagambo ariyo nikoreye magambo papa saba ntiwigeze harya ngo uzi imigani urayibuka neza ngaho noneho usobanuriye imigani uzuza utagiye ibwami abeshwa byinshi akatagurutse nikamenye iyo bweze hanyuma rero uwo abanje abeshwa byinshi njyewe rero nanjye ndaje noneho umva mvuye i Kigali ubu nkubwira ubu nibwo nkikandagira do ibirenge biracyari bibisi do ubure ntacyaro bizi uke ariko mpuye n'Imana yigendera Imana nsekewe n'Imana bajya bavuga ko umuntu asekerwa n'Imana nk'akana burundu Imana iransekeye do nta nubwo mbonye inyinya gusa uravuga ngo ufite inyinya Imana yo ifite umva ntayihuriye nawe suba barimo kutwumva baramenye ubwira ibiki sobanura ibintu uri kumbwira ezuba batwumva baramenye uri kuvuga ibiki haramenya ndi kuvuga ibiki nanjye bimbereye nka filime rekada bimbere nka filime ariko ngize nya ngire nya ndavuganije ndamu fata ndamu niganda nyire de banda mamushiza kaje mwera kandi dore we de banda kono de banda urumva tete banda se bigenze bite reka cyo bugusha ndakize mwene ruzira mwene ruzira ndarangiye rekada wenda gukiranye niwajya kuvuga ngo niwe mukire muri iyi karitsi ugura umuri ushaka gutanga karimuti ni njyewe nahageze ushaka merevare y'umwana uti zanu zazana ibishyimbo tira amafaranga nge ndimbati Sylvestre ubu ninjye ugiye kuyobora rekada oye ubu ndajya ngira ntiye nkubite nurangize we papa zabo uvuga uti karame databuja reka da hey bigenza bite ubuze icyo utabona ari do dore imari ubaye umushoramari se umushoramari ubuze urabona do miliyoni nta nubwo ari imwe bigenza bite miliyoni nyinshi bigenza bite bigize bityo ni nko mu matsieri se reka da mumutse nanjye mbona bimeze bityo dore hato kumugana utaza kuyaberwa nuko byageze dore nayo nivire mu gashanga bari nkuru none ushushye dore nge nayo nivire mu gashanga ngiye gutega imodoka yekada ndagiye no mpagarara ku muhanda imodoka ya mbere ntega kaboko reka ndagenda itipi icaho itagisi ya kabiri raho ihageze nti Konvoyeri ati irahagaze kugera iwanjye nangahe sha
Awa ya meny, ati Silvestri. Ati urazamutse. Ni mukubisa amafaranga atangira kundengereza igiceri cy'ijana. Dabwa ntangiye n'izindi ziri inyuma. Aba haje ya gatatu. Nyiramahirwe. Ya yindi igiye kaza iyo ku iza. Ubu nako nkandagiye kwiza. Ndi mu kirere. Ubu ndi no mu ndege nageze. Tagese se nigukejeje. Tagese. Ubwo nayinjiyemo. Ninjiramo nicara n'umugabo. Umugabo turicarana nyine tutangira kuganira. Aranyitegereza. Arandeba. Mera hafi. Nubure nicaye arunguruka akajya areba mu birenge. Akazamura akageza ku mutwe. Atari kwa mugabo we. Atufite ikirenge kinini. Ndamubwira. Ikirenge kinini se shahu. N'umudihu uva mu itokosho. Wankubisa ha. Hatese nari kubu ntabwo ubundeba sha. Kandi burya inkingi burya igirwa ni inzigirwa n'inkingi. Inzigirwa n'inkingi ntari ko jyureba sho. Ironiyo. Ugati wa mugabo urimo. Umugabo turaje. Atari ko buriya rero atari inyuma muri butu buriya mfitemo imari. Reka da. Ati mari inkweto. Ati buriya nanakwambika n'inkweto da. Naye ndamubwira n'iby'amafaranga se shahu. Ko ari ubwatsi kuri njyewe. Tugenda nitugera i Kigali. Nushaka ndanazikurangurira. Turaje tugeze. Muri gare. Tuhageze. Ati rero. Ati nyishyurira. Ayanjye y'umubiri. Ati wishyure n'uriya muziko. Ati ubundi reka nze. Ati kwanza ati ntiza telefone. Namba ndamwishyuriye ibihumbi. Bitanu. Bitanu ye nayo muziko. Ndabyumva. Maze kumwishyura ibihumbi bitanu. Ati urabizi. Ati reka mpamagare Patro. Ati ntiza amayinite. Urabizi ko nyahorana. Umutiza telefone. Umutiza telefone ashyizemo nimero arahamagaye. Bumva baravuganye. Yego. Hanyuma baravugana ati ndaje. Arambwira ati rero. Urabona iki gifuka ni kinini. None mpa amafaranga 60,000 aho ngaho. Ngende nze nzicagaguriremo iki gifuka nta wakikorera ubundi Patro arabagera ubundi nantwaze. Azicagagurira mu bikapu. Mu bikapu. Ubwo nyine ayo mafaranga nsabaga nayo kujya kugura ibikapu. Ngo aze none hazicagaguriremo nyine tubone uko tubitwara. Aravuga tunantwaze nta kibazo. Ndavuga nti ntacyo. Aragiye. Ngize nyankoze mu mufuka. Ibihumbi 60,000 ndayabara. Banda mushashu. Igenda. Aragiye. Isaha ya mbere. Ibirashize. Ndavuga nti uyu mugingara. Barabona nkomeza kwicara ku mufuka. Isaha ya kabiri. Ayiwe. Kaho ibirashize. Isaha ya gatatu. Iba yikubisemo. Sinzi ukuntu nagize nyanumva bwa bwenge bwa ndimbati Silvestri bubaye nk'ubweyutse. Numva ijwi rimbwira riti rimba. Usigaye utakigira ubwenge n'ubwenge waruzi n'ubwenge ugira. Amasaha atatu wicaye ku mari ingana itya. Imana iragusekera ntubimenye. Imana iraguha ntabwo mugura wa kigoryi. Ubwenge bukomeje kwisukiranya. Ubwo ni nako ubundi bumbwira buti tagisivatire. Ukabura buti wanjijiwe. Nava kora ku mari. Ndongera ndabara amasanga bayatatu n'iminota. Nahise mpamagara tagisi vatiri. Iraza sinzi uko nateruye. Mari mba nazemo ntitugendesha. Ubu rero mwene gukina nyine ni uko nkize.
tu wagize ngo se ndakubeye ndavuze ni reka nkunyure wayo mafaranga utaraya mara cyangwa ntaraya kurushuka gira ngo naho nkunyure hugira cyamuhaye nka data reba ndimba niyo gusa kwari nariyane nariyane arivaje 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 wagira ngo niyo do do turi z'abagore n'aba yeka da ni ndakiza sahubwo ko ndi uzi kuki ukikora mwibaro gutya ukazamura inkweto nk'iyi da cyampaye ndakiza birarangiye impuneza neza uruhu niba ari urw'imbaragasa niba ari urw'imondo niba ari urw'imvubu to yazasaza se to kifuka kuri bukuremo miliyoni miliyoni imwe se ahubwo niba ubuse niba harimo benizi nyinshi ni miliyari ahubwo ariko iyi ndayigura ndemba iyi nda sha oya igerurebe igerurebe ndayigura wampaye buki iyi nkweto ni umusyi ni umusyi ntarivaje neza ni mariyane do do impu uyu mupira uzi kutajya usaza ndemba uyu uyu urivugurura miliyoni urayibona moda imwe miliyoni imwe cyakiriye cyakiriye iyi nyigure urankiranye ukiranye se ubwirasi wajya kugira wagira ngo ubutange tata ni watangira kunkeza se yahayirihera bonye sandal buretse bonye sandal ni ya yindi ni ya yindi ahubwo ndo hey iyi mama safa mama safa mama safa mukubita inkwe nshatire iyi naka ariko nako ndagatwara iyi wayibona ya gisore aya ntago ari sitire zanjye ni za gisore izi baze dore za baba bakobwa shaza bamiri wacu ndetse bari niba uzi ko ajya kwiga mu wa mbere namba yuwe uramfasha kuzisubizamo ariko dore ni za wagira gitariro harimo ingeri zose iz'abasore bagiye kurongora nabarandi bose ndabambika dore wampaye nka we dore izabarugabo dore wampaye dore nizo kogana oya ndemba nshakiramo iyi cyatirameye bafashe akara babaza abakunzi kuri umusirimu mu ivumbi ryacu uzashaka abagenda mu modoka cyakiriye iyi iyo waziyaye ubu n'ubundi ko nabaye umusirimu byarangiye wazajya nyiyambarira uzashyiramo umutumba cyakiriye we napfa ariko no kugenda nshinzemo amanoda urabona atari keza nagiye nashinzemo amano nshakiriye iyi ngewe niyo nashimye noneho uhita unshakira n'iyi congo iyi congo dore wowe ukabyara ndabonamo izaba veve sha dore wowe cyakiriye ndabakira urancangahera urancangahe wagira ngo se bene izi iyi ni izi izi urabona nizo zisa wowe se wowe ntabwo ndi buguhere imwe ni ukugenda umpa mirongo itatu
kunyera ese ndimba hari ikintu utabonye ndimba siri hehera ndimba ntago urabyitegereza uzi ko izi nkweto nta na rumwe ruhuye n'urundi umuvuna amahita umuvuna amahita aranyakije nasubira n'uruhuro nakomeje kujya cunga urwo rurube kuko urubona ndimba za nkweto ntago zihuye mana yanjye we harya wamaye ibihumbi mirongo itandatu wongeraho mirongo itandatu na bitanu na telefone na telefone arayijyanye yuko akubwa n'umuruho ubu se ubu ko nigenje marigarita ndamubwira ngo iki aya mafaranga ko marigarita arayazi nanjye mana yanjye papa sava uze ndemba marigarita arayazi uyu mugabo ni hatari uyu mugabo ni ibande ni ukuvuga ngo uyu mugabo ahubwo namubonye ni ibande uzi ukuntu abigenza yiba inkweto none urwo ikirenge kimwe akarutuburira nkawe ubundi mufuka utuburiye undi ubatanya nk'ibihumbi magana abiri ubu se ndagira ntimwokabyarana aya mafaranga ko nangiye kuyagura ngo agateleviziyo marigarita ambwiye ati genda ugure televiziyo natwe tujye tureba nko kwa papa sava ubuse nibura ubuse nzabona abafite ubumuga bw'amaguru ku buryo nabona wongera ngurisha ikirenge kimwe kimwe uraje kuhinira ngo arashanse ngo iragusekeye ngo harya ngo uranduse ati miliyari bari hafi kuvuga tiriyari wo gato ariko uzi reka ngore kuko tubigenza mana yanjye ikibazo mfite ni icya marigarita ubuse ndataha koko ndarutahamo ariko rero ndimba ati nari mfite igitekerezo uramufashe oya zibaho rero tekereza se wari ufite n'ikiye nazibye nanijiye ngaho yora ibintu byawe byane none se papa sava nazibye ntago ndanye none se ubu ndahebye peyi